Hano kuri stade yitwa Dukundane, umukino wahuzaga ikipe ya Amako FC n'ikipe ya Jehovanis Family TV ukaba urangiye ibitego ari 3-2 bya Jehovanis kuri 3 bya Amako FC. Amako FC yari ikipe ikomeye, ariko Jehovanis Family yari ikipe yitoje gake gashoboka, ariko yakinaga. Hanyuma rero basoje gukina, umukino wari mwiza cyane ku buryo warebwe n'abantu 20,000, stade yari yuzuye. Ubu rero hagati hano hagiye gutangira umukino twitwa agati. Abantu benshi cyane ntago bawusobanukiwe, ariko agati uko gakorwa, iriya kipe yitwa Dushimira Imana, iya hano ikitwa Mana Warakoze. Bazenguruka, uriya aca hano akagenda, uriya nawe akagaruka gutya. Iyo umwe akojejeho undi, icyo kiba ari igitego nk'uko mubireba. Rero ngewe Jean Mbere Kimasi Katarayi hano, ngewe ugiye gutangiza umukino. Umukino ugiye gutangira, abafana muriteguye? Abakinnyi Imana Warakoze muri ready? Kirisito Dushima Imana muri ready? Umukino ugiye gutangira, ugiye gutangizwa. Ndabona hano yiteguye, ahagaze ku ruhande neza, agiye gutangira hano. Umukino uratangiye ku isaha mpuzamakungu yo mu Rwanda. Rimwe, kabiri, gatatu, twagiye! Mama Pasiteri akaba ariwe utangije umukino ahangaha. Nyinya akaba arirukase, umukino uratangiye. Nyinya arirukase, nyinya aragiye. Mama Pasiteri ati: "Ntabwo wancika, namaze no gukina mu ikipe nkina Amako." Ahereje hano Nyirasafari, Nyirasafari aragiye. Nyinya ahereje hano uwo bita Aruberi, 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 Aruberi aragiye, Aruberi. Nyirasafari arakase, Nyirasafari araje, Aruberi arirutse, Nyirasafari, Nyirasafari ahereje Musa n'Inyange, Musa n'Inyange aragiye, ahereje Gitifu, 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 Musa n'Inyange, Musa n'Inyange, Musa n'Inyange, Musa n'Inyange ahereje Kiristina, ahereje Kiristina. Mwigire hepfo, mwigire hepfo, mwigire hepfo. Mama Beri, Mama Beri arirutse. Kiristina, Kiristina muri inyuma, Kiristina muri inyuma, Kiristina, Kiristina, Kiristina ahereje Mama Rudo, Mama Rudo, Mama Rudo, Mama Rudo, Mama Rudo ahereje Musanabera, Musanabera arirukase, Musanabera, Musanabera, Musanabera aragiye, Musanabera, Mama Rudo, Mama Rudo, Mama Rudo, Mama Rudo, Mama Rudo ahereje mama w'abana, mama w'abana ati: "Ndagufata." Musanabera ahereje Marie Claire, Marie Claire, Uwase, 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 mama w'abana aragiye, baragiye hano. Mama w'abana ati: "Ndagufata." Mama w'abana, mama w'abana, mama w'abana, Mukamana aragiye, Mukamana aragiye, ahereje nde? Ahereje Foskerina, ahereje Vasilina, Vasilina aragiye, Françoise, Françoise aragiye, aragiye, Dorosera, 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 Dorosera ahereje Mana Arakoze, Dorosera ahereje Mariya, Mariya arirukanse, Mariya, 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 Mariya ahereje Dativa, Dativa hano arirutse, Dativa, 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 Mariya, Mariya ahereje Kankindi, Kankindi aragiye, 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 Kankindi, Kankindi, Mama Pasiteri, Mama Pasiteri, Mama Pasiteri, Mama Pasiteri, Mama Pasiteri, Mama Pasiteri aragiye, Domina, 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 Domina aragiye, Mama Pasiteri, Mama Pasiteri, Musa n'Inyange, Musa n'Inyange, Musa n'Inyange, Musa n'Inyange, Musa n'Inyange, goal! Igitego! Kirisito Yesu akuzwe, itsinze Mana Warakoze. Mbibutse ko kuri stade Dukundane, Kirisito Yesu akuzwe itsinze Dushima Imana igitego 1. Umukino ugiye gutangizwa na Musa n'Inyange. Rimwe, kabiri, gatatu, Arubera aragiye, Arubera aragiye. Mbibutse ko hano iyi ngiyi ari Jehova Nisi Family TV. Umukino uragiye, Arubera aragiye, Arubera aragiye, Arubera aragiye, Arubera aragiye. Mbibutse ko habamo no guhana, iyo ugiye mu mwanya utari urimo turaguhana. Twagiye! Kiristina aragiye, Kiristina, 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 Kiristina arirukase, Kiristina arirukase, Kiristina arirukase, Kiristina araje, Gitifu aragiye, ahereje Mukamana, Mukamana, Kiristina, Mama Rudo, Mama Rudo, Mama Rudo, Mama Rudo aragiye, Kiristina, Musanabera arirukase n'agatambaro keza k'umukara, Mama Rudo aragiye mu ishati y'icyatsi kibisi. Christine aragiye, ahereje Musanabera. Musanabera mu mupira w'umweru cyane n'agatambaro gatukura, ati: "Umusatsi wanjye ndawutega ugahagarara nk'idarapo ry'u Rwanda." Hano aragiye hariya, mama w'abana aragiye. Christine aragiye hariya, agatambaro gatukura, igitenge cyiza cyane, ahereje hariya Françoise. Françoise arirukase, umukobwa ushinguye cyane, arirukase mu ikabutura nziza imeze nk'iya kake. Aragiye Mukamana Dorosera. Dorosera mu mupira utukura, mu ikabutura nziza y'idarapo ry'u Rwanda, aragiye, arakase hariya. Françoise ahereje Kidumbari. Kidumbari arirukase mu mupira wa kake. Kidumbari aragiye, Kidumbari aragiye. Dorosera arirukase, Dorosera arirukase, Dorosera arirukase. Mbibutse ko hano aka umukino bawita gati, ni ukuzenguruka ukwezi wawe. Aragiye hariya, ahereje uriya mumama mu mupira mwiza cyane ujya gusa n'icyatsi, arirukase cyane. Uwamahoro Jean, Uwamahoro Jean arakase hariya, n'umusatsi yawufungiye inyuma umeze nk'ubwatsi bugarurirwa inka z'inyambo. Aratambutse hano mu gapira k'icyatsi, aragiye, ahereje mama pasiteri. Mbibutse ko mama pasiteri asengera kuri Jehovah Nisi Family TV. Aragiye hariya cyane, Mukamana arakase hano, mama pasiteri aragiye. Ndabona hano ikipe rwose iri kwataka, ikipe iri kwasaka. Mama pasiteri ahereje Musaninyange. Musaninyange arirukase, Musaninyange arirukase. Mbibutse ko Nyinya arirukase, Nyinya arirukase. Muhagarare neza hano gutya, muringanire neza hano. Hano ikipe iragiye. Musaninyange, Musaninyange, Musaninyange ahereje Christina. Christina arirukase. Muhagarare neza hano. Mama Rutigira hano neza, igira hano gutya neza wowe. Aragiye hariya Aruberi. Christina, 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 Christina. Mbibutse ko muri buhanwe, mbibutse ko baragiye, ndabagiye hariya. Mwibuke ko hano ni Jehovah Nisi Family TV. Mama Rudaragiye, mama Rudaragiye, mama Rudaragiye. Mukamana yamuhereje gitifu, arirukase, gitifu arirukase, gitifu arirutse. Baragiye nabo nk'uko babigenje, baragiye hariya, barirukase. Ndababona cyane, barimo baribana, barimo baribana hano, ndababona neza cyane. Mwongere ndabahana, mwongere ndabahana, ndabareba. Komeza wirukanke, komeza wirukanke, komeza wirukanke mbo habayeho yuko habayeho ikosa. Ngiye, muceceke sifure, muceceke sifure. Gitifu, subira hariya wari uri. Gitifu, fata agati, gitifu, fata agati, gitifu, fata agati hariya. Mudahereza agati, rimwe, kabiri, gatatu, murazenguruka inshuro ebyiri mudahereza agati. Icyo ni cyo gihano gihabwa abagati. Ikipe yihanwe kuzenguruka inshuro ebyiri badahereza. Urongera uzenguruka usubireyo, komeza. Icyo ni cyo gihano. Sawa, ikipe hano irakaze, aho niho tugaragariye. Mbibutse ko ari Jehovah Nisi Family. Aha hari habayeho guhana. Mama Rudo, mama Rudo aragiye mbo. Ubwo twatangiye, muhereze. Ikipe irakomeje, baramuhereje hano. Icyo ni cyo gihano. Mbibutse ko amakosa ahanishwa kuzenguruka inshuro ebyiri udahagarara. Aragiye Dorosera, aragiye Dorosera, aragiye mama w'abana aragiye. Mbibutse ko hano ari ku kibuga, ni kuri stade Dukundane. Umukino urakomeje, umukino urakomeje, umukino urakomeje. Françoise arirukanse. Françoise, nugera hariya uhagarare. Hagarara, hagarara, hagarara nawe, hagarara, hagarara. Bagiye gusimbuza. Umukino urarangiye, mwikomera amashyi, muratsinze. Umukino urarangiye, umukino wahuzaga Mana warakoze. Hanyuma dushima Imana itsinze Mana warakoze igitego 1-0. Abafana, mukomere iriya kipe amashyi. Mana warakoze n'iriya, dushima Imana niyo itsinze. Ngamuyikomera amashyi nanone. Ibyiringiro mfite, ibyiringiro twese, mfite ubugingo, mfite umugabane, mfite ibyiringiro, mfite ibyiringiro, mfite ubugingo, mfite umugabane, mfite ibyiringiro, mfite ibyiringiro twese gutya, mfite ubugingo. Twinjira tugira gutya. Mfite ibyiringiro, mfite ibyiringiro bifite ubugingo, biri ku mugabane w'ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, biri ku mugabane. Mwiriwe neza, Yesu ashimwe. Burakeye ariko ntabwo burira. Tuvuye muri siporo yacu, tugiye guhemba abantu batsinze, bakoze examen bagatsinda, ariko batagize impano babona ubwashize. Dutanga impano ku bantu batsinze. Tugiye guha abo abantu batari bagize icyo babona. Turahera ku muntu wa mbere witwa Mukamana Venansiyo, umuyobozi w'ababyeyi. Ngwino aguhe impano yawe. Bamwita gitifu. Yego. Nta foto, nta cyabaye, ko ni agahembo k'ishimwe n'ibindi biracyaza. Wa kabiri agara hariya, guma hariya. Wa kabiri yitwa Serine Bankundiye. Bankundiye Serine atsinze kabiri, nta gihembo yari yakabonye, ariko uyu munsi kimugezeho nawe. Gera mugenzi wawe. Mama Mose, ko ntabure koramo, ntabure, ko ntabure wacu. Niwe utubikira amafaranga yacu, ya yandi nyine yabaye menshi. Uriya ni banki igenda, banki igenda yacu. Arakurikiraho Epifani. Reba kamera, reba kamera. Yego, mwegerane baze kubakubita agafoto mwese. Epifaniya mwigire ishyari, nimubahe amashyi namwe kazaza. Yego, umwana muto cyane dufite mu isanamitima, Honorata. Mwana muto. Uwo ni we bebe dufite hano mu isanamitima. Muhagarare neza n'utumpano twanyu, impano zanyu. N'aba kabiri namwe tuzabahemba ubutaha. Ni aba tubashije guhemba uyu munsi, ariko ibyiza biri imbere. Murakoze cyane.